Ese hamagara ambulance, man, kuko ibi ntabwo ari ibyo. Mu izina rya Yesu, ibi ni iki? Kandi yari muzima ejo bundi, man. Hano hari ese ya hano hari uruhura, man, mufate, man. Umuntu yasaze ntegereje gukiza none muri kunangiza. Ndetse ngorora mu nzu. Unshinga nazagu. Shamaye na dawasi. Sinjyaguhamagaye, wasanga ari ya ndaya nyagiyemo. Wamfashije. Dore amazi mu muhumuriye se, ntazira abagore, man, ntazira abagore. Natwe cyane ntabwo ari muzi. Ntazira abagore koko, byarangiye rwose. Umena mu gutwi. Oh, adapfa, man, adapfa, man. Ntuke wakihanganye namake fate Uca agashami gato kihwa. Igiti kiri hejuru yanjye nca agasami gato kihwa. Kihe ni iki ngiki? Igiti ushaka. Kuzi ugaruza ibyibwe, utanga ubutunzi, uvura inyatsi, ugira ibiki, ingo zatandukanye zaziye ku bana zose zigatandukana, urabikora, ndakuzi mutabazi rwose Rwamagana. Iyo umugore aciriwe akana we. Guciraho. Guciraho, yaciriyeho, tureka byikore vuga, arimo arahaguruka. Ubwo se mwebwe muri abatari gusa? Tumujyane. Haguruka mwebwe. Gake, genda gake, ntabwo. Ntareko se. Tumujyane. Yesu. Arakurikira. Nari nguye kuko ndagasa. Nari mvuye, man. Iyi nkuru, man, iyi nkuru. Ndambaye mu izina rya Yesu, ibi ni ikira isi ya ahubwo nanjye ndavunitse, man. Nanjye ndavunitse, man. Eh? Unahamagara ambulance, man, unahamagara ambulance isi ya kuko ibi ntabwo ari ibyo. Mu izina rya Yesu, ibi ni iki? Ntabwo njyayo. Ntabwo najyayo da, ntabwo nakubitamo ngo mbyemere. Mwana mutipura, ni iki koko mwakabyara? Dore n'abantu bahuruye do, kandi yari muzima ejo bundi, man. Uzi ko yari muzima siya? Eh? Umutipe yabaye ikimana ko yari muzima ha. Umuntu wese, man, utamunteza, man. Umusaza, reba, reba. Hano ushaka kunyica, ndamukugera ntakanyica. Mukurubona mu nzira, man, umuntu yasaze, man. Mukurubona mu nzira siyaka haragwa muri ruhura, kandi hano ho ntabwo byemewe koca. Hano hari siya hano hari ruhura, man, mufate, man. Hano hari ruhura, man, mufate. Izina rya Yesu. Turamufata gute? Turamutabara gute? Umva, umva, umva. Ruhurura, man, wahamagaye abantu muno bagatabara, man. Ese nawe badutaye, man, baraduhamagaye. Hamagaye abantu nyine batabara. Abantu badutabaye bari hano hafi. Kamerama. Muzirike, man. Kamerama. Iyi telefone batayimena we, telefone, telefone. Hamagara mama Keza se, mama kuri telefone. Kamugura mama Keza. Hamagara mama Keza, ntabwo njya ku Hamagara mama. Namubwa cyagiye si ubyibuka ndamuri bari abagore, nimba ari mama Keza, nimba ari wa Mama Keza se wamubwiye, man? Ufite Muhamagara nyine, si twamuhamagara mu kanya? Ndebe nimero. Hey, mama Keza hano. Ngo mugore we sha. Umugore wawe wari hehe? Mwabwiye mukaza akaza agafata umugore we man. Mumugure afata umugabo we. Aswa mwadutabaye mwabagabo. Mureba barihagarariye mwari mugafata umuntu hano. Muri mu biki? Ariko muri ruhurura makabyara. We. Atagomba. Mwawufashe man. None se ko kujya kunaba. Nzi ko urimo kumuhungu ufite ubwoba wamufashe. Mama ke wowe dore ukuntu byabaye. Byagenze bite se? Ese byabaye ibi ni ibi. Isya. We mama. Ntacyo we. Isya. Mama ke. Byagenze bite? Eh, narabivuze. Aho ntabwo mpari. Aho ntabwo mpari. Aho ntabwo mpari. Reba yaguye muri ruhurura yasaze. Hapfa hapfa. Mwana. Mugore wanjye. Hapfa bagenda ugenda. Mugore wanjye. Dore mama kaza ngo. Dore mama kaza ngo. Dore mama kaza. Nta data. Arica umugore ntabwo ni akazi kanyu. Byagenze bite se kandi? Ate yasaze. Icara hasi. Ko naramwumvira Mama ke, yaba nguri umurozi, nta murozi. Mama ke, nta murozi. Se mwamaga ko ati makwe. Baramuruje. Banga kutabaye. Byagenze bite? Mugore wanjye makaza ari. Nta nubwo asikara muri kumwe. Ntabwo arabimenye, ntabwo arabimenye. Okay. Abantu bena ntabwo batabara mana. Dore barihagarariye man. Reba ukuntu bashungiye. Rebera pe. Muri kandi bihore. Reba ukuntu uri kwambara ubusa ariko Dore ukuntu yabaye ukuntu yari umusore mwiza disi. Hafi umuheto. Ukera uri ukuntu kikugize. Rebera. Warega n'umugabo mugenzi wacu ntabwo twamutereye. Ariko wa mugani. Ntabwo twamutereye. Byagenze Fata uwo mugabo man, mufate uwo mugabo isiya mumuzirike man. Baretse gato. Baretse. Fasha mugabo. Fasha mugabo wawe. Usa n'uwa. Uyu Ni umuturanyi, ni umuturanyi. Umuturanyi. Ntabwo mbishaka. Amake. Mba mwamuretse. Baretse. Mwamuretse nyine mwamuretse mwamuretse. Twamusanze iwe. Murakushe murakushe. Aha kwisi. Muntabare, muntabare arangije. Kamera tuvane amajwi n'amashusho. Ibi ngibi ntabwo byaba ari sawa. Narabivuze. Murakubutabaze man. Umugabo murakoze. Umugabo murakoze. Umugabo wanjye afite ukuntu umutwara. Namurekure. Ukubita umuntu. Ntabwo muciye. Unshinga. Unshinga nazagu. Cyamaye nka data. Nazagurushya. Uretse mwe. Kibaye ushinga ko. Atugranda mwe. Turatabaye none baradukubise. Dore warangwa n'inkoni. Turatabaye none baradukubise. Cyamaye nka data. Ni ikira. N'umugore asa nawe n'umusazi. Muvandimwe. Reka uyu mugabo wabaye mu mutwe. Turebe umutwe wawe. Unama turebe. Musa, urimo kubona ibikirangantego. Dore n'amabuye. Mbonye umuntu yasaze. Ngejeje gukiza. None muri kunangira. Ndetse umugore uramuzi. Baje. Nubwo yaje. Ariko ndi kubona ngo ni umugore wiwe. Wari unyitura ibyo? Wari unyitura? Oya buretse. Oya, mbaretse iki? Hagarara ko umugabo ari. Mubirimo. Ubundi gute umenya hano umugabo wanjye ari? Umugabo ni neza man. Hano umugabo wanjye ari. Kamerama. Nimugera ntabwo ndi bo. Cyamaye nka data. Ibi ni ikira. Umufatire mwana. Fatira umugore atanye. Fatira umugore man. Ibeshye. Ako okay. Tabara mwana tabara. Mama barangije. Kawe. Tari. Ikintu cyamaye nka data. Kandi Uriya mugore ntabwo uriya mugabo ntabwo muzi. nzi ko ndabo bose basize mwana. Ugeze gupfa umugore. Oya inkoni kinkubise man. Yego. Ewe. Gupfa umugore. Oya inkoni kinkubise. Uriya mugore aratwite. Uretwa mu makuru y'umugabo we. Bose n'abasazi. Bose n'abasazi. Do. Uramye bajya gusambanya. Noneho urumva umwe aravuga ngo twese tumuhombe. Baramuhomba. Nuko bigenze. Baramurangije. Bose ndubiri inyuma. Sureba. Mama ke. Sureba. Okay. Mama ke watuje. Tuza. Mama ke watuje. Kize kugira cyo Nase ryamurozi. Ntago ryamurozi. Sureba ibintu. Ntago ryamurozi. Nkorera. Okay, ngaho nyicira noneho. Nyine nyicira. Nyine nyicira. Hunga mana batakwica. Narutse ryamuroza. Ndagutabaje none nyituye. Subaza ni wanjye. Gira neza ngo wigendere. Subaza ni wanjye. Nta kibazo. Subaza Kora ni ibyo ukora, wanjye. nta kibazo. Subaza ni wanjye abantu bose. Mama ke. Abadukurikira mujya mubireba. Nabona umusazi. Ingenzi bakareka. Bajya banga ngo barambuze. Mama ke. Urebe. Cyangwa nka data. Umugabo. Mama yawe itunze. Guma aho ngaho. Sibyo. Babara njye tajya unyikubita. Nkorera. Tajya unyikubitira. Urebe ibintu uba ujyamo. Tajya unyikubitira rwose. Mama ke. Yewe ndi umuturanyi. Aze kudutabara mama ke. Yewe wa mu Mama ke aze kudutabara. Mama ke. Nijye wa muturanyi wanyu baramwe ruguru hamwe haruguru. Mama ke. Tujya gutabara ni ikintu twituye. Ni umutima wacu. Mufande, we ntabyo uzi njye ndabizi. Ko ndazi bose bagiye kurwara. Tugomba kumushakira umuganga. Ni umuganga mana, shaka umuganga original kandi bose abavure. Bose abavure. Makaza ntabwo ari umusazi. So nagereka muri jiji. Reba hariya umuzungu. Ngende mbona mureba uyu Wagira nguyu. ni umuzungu ngure. Isura yabaye umukara. Yanahwereye do. Reba waduye ku mazi makeya tugashyira umuntu mu. Nahana abagome mana. Nta nicyo mwanavuga. Ngandebera mana. Ndeka ntora nta bagome Uzana mana. amazi mugabo. Reba do. Sinjyaguhamagaye. Wasanga ari ya ndaya nyagiyemo. Urebe. Kamerama, mba hafi noneho nawe. Si inkweto zawe. Byanze njyanye. Tujye kumworera ku nasadifu. Amaze iminsi ibiri yarasaze. Ukuntu ari umusore mwiza uryibuka ukuntu yasaga. Bano bamfasha. Ukuntu yambaraga. Hariya bamwoze. Bamwoze tumamagare muganga ariko. Muganga. Kwa turamushyira muganga. Dore mujya. Zana amazi mwana, zana amazi. Wamfashije. Zana amazi mu muhumuriye. Nsuke mu mutwe. Oya bazi neza. Umwicaze, musuke mu Gake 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 gake. Musuke mu mutwe. Gake gake kuko ibyo bintu ni bibi cyane. Banzo urw'iryo taka ryawe nawe. Bamukumusha imitaka mu mutwe nawe. Nawe bya. Mutangiza urwo rukweto. Muhema arapfa nawe urazana imikino. Ngamaze iminsi ibiri mani hano. Nyuma y'ikiganiro babonye. Kweri muzima. Ariko mose cyaje twasohoye. Maze kuyisobama magati wa muvana. Ye baba. Ese ntazira abagore mani? Ntazira abagore. Natwe cyane ntabwo ari muzi. Ntazira abagore koko. Byarangiye rwose. Umena mu gutwi. Adapfa mana umuntu. Fasha duterure. Umuntu mana afite agaciro mu gihugu. Wake fasha telefone turiterura nura mugabo. Uyu mugabo nta mushinga. Hangane mama kwihangana. Terura tujyana na kumbe na moto. Bituma bwa moto mana. Sinajye tugende duhaga. Bafite kujya kwa muganga. Kwa muganga. Nuru nyine. Sema mugezeho n'amaguru. Mutabazi Imana ajya avura ibisazi ikatwereka ibyakozwe n'abandi. Mukihangana. Hangane mama kwe. Wapi. Yarimo guturufuza Imana do. Akiri Imana irahari. Tumujyane kuri yakana. Muganga so yamusanze hano. Kwa muganga. Wahamagaye muganga akamusanga hano. Muganga. Araza. Cyatuma no kuri telefone aravuga. Kuri telefone Imana si ubona muntu yamara dupfana. Noneho reka tumujyane muri kano gacucu. Hano hari n'amazi. Reka turyamike. Mugabo. Mugabo muryame. Yamaze na mwebwara. Ushaka kunywa amazi? Nawe umufashe. Mama ke. Aba we. Mama ke narabivuze. Umuturanyi wawe. Mama ke. Mama ke wakihanganye. Mama ke. Mama ke nkutabaje ariko ndi umwana mubi. Mama ke nkutabaje ndi umwana mubi. Uratinya Imana avugisha ukuri. Yego. Mama ke yego. Ndi umwana kuko naguhamagaye. Mama ke ndi umwana mubi. Abakunzi ba Kigali News mu bice byatandukanye. Uyu muvandimwe dore Mama ke ari umwana ngo inda yawe ngirimo. Uyu mwana uzavuka inda yawe irimo. Mama ke ni baba we. Uyu mwana wawe uzavuka. Ariko arimo aravuga ngo umugore wanyu Mama ke, umugore Mama ke. Ariko wa mugore wawe cyangwa aramuroze. Tuzaganira nawe. Mama ke. Ngiye gusoreza hano. Mama ke ntabwo nawe binyituye. Ibikiza ariko ubundi ibintu byose bitangira atari wowe. Si wowe ubikora kandi. Naramurangiye. Naramurangiye. Wamaze nyine, wamaze. Nakoze ikosa. Wenda yaba sibyo, sibyo? Yego. Reka, reka. Wawe. Kamarama. Karame. Wawe. Muhamagara dufashe. Wawe. Ariko reka nsoreze hano. Mwana, ubu ngubu si ngibi. Reka umva. Kamera, akira ibikamera byawe. Reka tunyere kamera. Akira ibikamera byawe. Do. Dore amaso duhembuye nayo. Ahamagare. Ibyo dusaba byose turabimufashamo. Sibyo? Nari. Ariko tugomba kumenya iki umubiri inyuma. Wa mugore murayirukana. Mama nawe muramuhamagara. Yego se. Nyuma y'iminota 2 muganga aratubwiye ngo urumva aribyo dusabye tumwoherereje. Hari n'amafaranga tuvuze ngo tumuhe. Ngajya kwerekana ikimenyetso. Yego. Mama ke. Abadukurikiye, iyi nkuru yanjye ariko isorezwa. Reka isorezwe aho, muganga turebe byakora. Nyuma y'ingibi araza kutubwira ibigiye bitandukanye. Kandi tuzamenya ukuri. Abadukurikiye rero, nyuma y'ibyo mubonye, hashize iminota igera muri 30 tukicano twamaganye mu muganga Mutabazi. Hari ibyo yatubwiye, hari n'ibyo twakoze. Reka tumuhamagare. Ndabeshya, Cyubahiro? Muhamagaye, niko bimeze, umuntu tumutabara. Kubera ko Mama Keza nawe, ariko nkwiyamye kumwe ngo byose ni njyewe. None se nimba Wowe se? Nyine buretse si njyewe se, cya gihe mbere kutambwiye ngo byose ni njyewe? None se ubundi ntabwo wowe nakwiyemye kubuza ahantu ntuye? Kuba ndimo ndasa, kuba ndimo ndakurahiye, kuba ndimo ndasa gutya nuko se niyanze sha, mujya mubyihorera. None se njyewe kuba nica ahangaha? Ni inyungu zose. Umugabo se ntabwo yaguteye inda? Iyo ndutwite se ni amabuye utwite? Mbabara w'insazi. Nase ni amabuye utwite? Se narakujugunya. Reka njye nikorere ibyanjye. Amafaranga se mutange barampaye. Kamerama. Ubu si uyu musore ni uku yasaga mbere, ntabwo uzi ukuntu yabaga akeye. Se narakujugunya ahangaha muri uwo mugezi. Nyine tuzatugira neza mu Oya, oya, twitire inama. ukuri tugiye kukumenya. N'amazi. Reka tuze tumenye ukuri ko Twumve ukuri, usura ntabwo tuzabikoze. Muga Kanda Buretse akanyenyeri gato. kohereza injyana. Umutipe yaza sha ngo Mama Keza wanjye, katwumve ukuri. Isi yanjye nyine. Batitaba se, reka isamba nk'imyumbati. Alo muga, nari nanjye kuguhamagara. Ibyo wansabye byose ntiwabibonye, eh? Amafoto n'amazina byose nabikoze, nabikohereje n'aya mafaranga 85,500. Ngo iki? Aka kana barakaroze. Ngo iki? Ngo yarazwe n'inshuti y'aka kagore gafite ubudirede. Wambwiye ariko nkumva. Ngo yarazwe n'inshuti y'uno mugore ufite amadirede. Aratwite nyine, n'umugore we nyine yamuteye inda. Muga nkuko none se muga, uradufasha iki? Ibyo dusabye twabikoze, hanyuma ibisigaye tukazabigukorera washoje igikorwa. Se ntabwo ndi kumva. Eh? Ni umunyamakuru muvugana nk'uko nimwe ndabibafashamo. Yego, ndakumva mutaba. Yego, fate igiti kiri hejuru yanjye nca agasambi gato kihwa. Kihe ni iki ngiki? Ndimo ndakibona igiti kiwe. Kivura uburemba. Baramuroze kandi arorwa n'umugore w'inshuti y'uyu nguyu. Muzamujyana wamuroze? Oya, ntabwo umuntu wese yagira nabi ngo yiturwe nabi, ariko nawe noneho bazamujyana umuga. Ndakuzi, ugaruza ibyibwe, utanga ubutunzi, uvura inyatsi, ugira ibiki, ingo zatandukanye zaziye ku bana zose zigatandukana, urabikora. Ndakuzi Mutabazi rwose Rwamagana. Ngo ngere ngo mfate ngo igiti akurahiye. Dore ni iki ngiki Muga. ubwo? Ko hariyo amahwa hano wewe. Ntarakizanye. Muga. Kirajomba nagira ari witonze. Muga, ko mfashe ishami ryacyo nta kibazo? Mfate ishami. Gatoya wakana we. Ndagaha gato. Gukandagiraho. Aka ngaka. Agaho kamwe. Si wabikoze neza. Antonda ariko. Ko kubwereko. Yego. Ubundi bisa. Nabikoze. Haze wasibye aho ngaho. Papa, nta gahinda mfite utakitayeho. Asa umukurikira gutyo. Fanga nanze sura yansubi. Yego muga. Iyo umugore aciriwe akana we. Guciraho. Guciraho. Yaciriyeho. Aciriwe akana we. Kiro kabiri. Yabikoze. Njyewe se. Njombeho. Nazombyeho. Cyane. Utamwica. Utamwica ariko. Nazombyeho. Negereze gato. Agiye kuzanzamuka none se arakura ikihe kimuga aretakira. Umutima utangiye kujya. Kagiye gupfa se kandi kagiye gupfa. Urabona ko gupfa. Umutima mucira kuri uru rugo wandetse. Se wandetse urebe wake wandetse nyine asunika abantu nyine se wandetse kamwe urebe siko ko muganga ngo mujya mucira kuri umugore kuri umugore ufite utudirede none se mugana agakira bya nyabyo cyangwa no kuyangagire mu rugo ibintu urabyikorera. Arahagurutse. Ibintu arabyikorera. Arahagurutse. Mufasha ahubwo mwicaze. Arahagurutse. Reka muganga agiye kubyikorera. Nyamara arahaguruka reka turebe. Mureke turamamuke. Turebe tureka abyikorera. Muga arimo arahaguruka. Ubwo se mwebwe muri abatari gusa. Tumujyane. Genda gake arahaguruka. Ariko se tumujyane. Yesu. Arakurikiraho iki? Arimo aribarangura muga. Kadashaka kumuruhura. Arimo aribarangura muga. Muganga afite imbaraga reka turete. Muke babaretse. Muga arimo arigaragura. Ntago arabyuka arimo arigaragura. Ubundi si kutumbwira ngo nindeke ku mugabo wanjye waneye inda kwe. Ngo? Ngo ni uri bukubikwa make baretse. Ni uri kubikora sigo. Muganga arimo arabikora ko aretse mabwi. Ase undi aretse ndagusiga hano nigende. Make sigo. Arakigaragura muga. Komeza utubwire. Baragwamo hariya we. Arahita arahagurutse. Arahagurutse. Ngo nguki? Ngo cya giti ngo cya giti natse mwigire. Ngo kimukubita Cya giti natse mwigire. Ngo cya giti murekuze. Muganga niba akora ibyo bamurekuje ngo tumucyure iwawe. Nongere. Nongere. Mukubite. Kama ngo ni mukubite. Mukubite. Yego. Mukubite inka. Yego. Mushorere nkushoreye inka. Yego. Yego. Mucyure wabo. Kwa mugore. Kwa mugore. Muka wazana. Ngo ni mucyure wangu, mucyure. Mucyure wawe nyine umugabo vugana nawe. Kama ngo vugana nawe. Vugishize umuganga. Oui mubyeyi. Vugana na muganga. Oui. Mujyane mu rugo. Arahita akira se. Ngo nguki? Ngo mujyane umva ibintu birakurikiranye. Ngo mujyane unose urabona atema arebuka. Ko ndagenda yunama. Mujyane gace utamwirukansa ariko udahwerera mu nzira. Ari kugenda yunamye nicyo kibazo. Arakira. Isi ya. Isi ya. Ibyanyu nabyirangirije. Ngarakira. None si ibyo yakoze urahita ubona sitatomboka. Woze ahantu yamanutse wowe. Uzane kubise kuntu hangana hameze. Umva mama ke. Arakira koko. Mujyane wengene nabyirangirije. None se muga. Mugabo ndetse ko nkibariza ibibazo byanjye ubu. Nyine bujyana umugabo wa murekuze turebe. Murekure yijyane. Muga. Mwegera byo. None se. Zana ngufashe bamwumva ariko. Umugabo wanjye ninde wamuroze? Babivuze numva. Ngo mushuti wawe. Mushuti wanjye. Ngo wa mugore. Hari umugore nigeze kubasangana. Ngo ni uwo ngo niko yabivuze nyine. Nyagasani we. Kamera turashoje ibyacu turabishoje. Abakurikiye Kigali News 500 reka dusoreze hano ni kakazi gakomeye kandi katoroshye. Imana ibarinde ibintu nibakurikiye.